Nsobanura neza kugira ngo ubyumve neza nuko banyigana. Hano hari umusaza yazanye umwana, amanitseho amafoto menshi. Pimpi bicaga filime narabibonye. Uzi ko bababeshyaga mukemera? Hano hamanitseho amafoto menshi. Akana karinjira, karamurika, karareba, gafite igitoroshi kimeze gutya, karamurika. Näkyykö tuttuja? Hano hari umuntu waba uzimora mu mafoto amanitse? Yego. Toi on se. Uriya ni weho papa, ni ifoto y'umwana. 13 kesä. Kiriya gihe nari mfite imyaka 13 kimwe nawe. Umusaza yarahetse umutwe w'idubu. Jännittääkö? Urumva nawe ufite ishyushyu se? Yego. Älä ajattele sitä. Sun pitää Ntuhangayike, wowe ubikore, ngo ubikore. Munkin kuvasta tonne. Nimbikora si ifoto yanjye nanjye barayimanika hano? Biraterwa nawe. Mun osuus päättyy nyt tähän. Njyewe uruhare rwanjye narurangije. Sä olet nyt omillas. Buno uri ku giti cyawe, mwana wanjye. Ahasigaye ugiye kwipapa unimame. Muut odottaa. Abandi baradutegereje. Mä haluaisin jäädä tänne. Reka mara akanya hano ndiba n'amafoto. Umwana yuje imyaka 13, baramubwira ati ibisigaye ni ku giti cyawe. Papa wamweretse ifoto afite imyaka 13, yari ahetse umutwe w'idubu. Idubu ni inyamaswa irenze n'intare, bitajya bihangana. He! Papa yari ahetse umutwe w'idubu. Iyo bavuze ngo Dawidi yicaga idubu ngo akica n'intare, nizo nyamaswa zihambaye. He! Ngiye nishe intama kwereka muri 60. Niyo mpamvu ujya gusanga ugasanga akantu nagiye gutura, abahazi bazakubwira, mba naragiye gutura ahantu mu biti, mu misozi, sibyo? Namwe muragenda mugatura muri kaburimbo za dobandi ngo kandi mutuye mu murwa. Reka reka, twebwe uko tuba tuzi akamaro k'ibyo duhumeka n'imibiri yacu n'amajwi yacu agasohoka avuga ati uyu muntu rwose abayeho neza, aba yanariye. Easy Hunting, Volume 4 for beginners. Aho tugiye gutangira ni abantu nk'amwe You're shooting batamenyereye guhiga aho bahera n'abari mu nzira. first. Turaza guhiga impongo n'isha. Uko mukomeza mwitoza tuzahiga n'ibindi. Barakwereka wa mubyeyi atwaye umwana we. Umwana ari kugenda yumva amajwi y'ukuntu bahiga, akumva amajwi. Iyo wabuze ngo isha, ukuntu ushobora kuyihamagara kugira ngo ive yirase, nawe bisubiremo ubivuge. Kana gatangira kwigana kwa kundi bagiye guhiga, ushaka kuvumbura nk'isha, impongo, ushobora kuvuga ijwi, iryo jwi mvangayo. Sarvipäitä. Ndetse zifite amahembe meza. Sasa uyu mwese kuhasanga impongo uze kuzihiga. Tätä Buruhuka mu rukerera, nibwo turi bukurekure ujye guhiga. Liikkua tuulen alapuolella. Ikindi ujye umenyera kugenda munsi y'umuyaga. Nousee. Mu gihe izuba rirashe. Se on paras. Bikore. Hano muri iki gihugu, uyu mwana agejeje imyaka 13 bamwohereza mu ishyamba akajya guhiga kugira ngo bereke ari umuntu w'umugabo nyine, mugabanye ububwa. Aha icyana kirageza imyaka 13. Umubyeyi uri kureba iyi filime akivuga cyana gifite imyaka 13, kera mu myaka 3 ngo bajya kumufata ngo imodoka ngo imukuye ku ishuri sha. Abana bari kugenda baba imbwa, nako babyeyi muri kugenda mugira abana imbwa. Ku myaka 13 umwana aba agomba kuba yiyishyurira minerval. Ngiye niko mu rugo bambwiye nkura kuri 12 sha, mu rugo ibaze ko nihigiraga. Uyu mwana nasubire mu rugo, ntabwo araba umuntu w'umugabo, oya. Poikkeuksia tehty ennenkin. Ahahise mwigeze kumbabarira, nanjye ndabikora. Hamara. Sehän oli pyörätuolissa, ei se Na wa mwana Hamara, impamvu atigeze ajya muri iri rushanwa ryo kujya guhiga nuko agendera mu gatebe k'abamugaye. Kohdalla se on parempi tehdä se. Uyu mwana ntabwo yiteguye kujya guhiga, ntashobora gufura umuheto, nasubire mu rugo. Me ollaan treenattu hullun lailla. Uyu mwana namutoje nk'umusazi, turapfuye, bari babipanze. Years on you. Imyaka 15 nari nzi kiriya kihe bitazari. Most loyal agent I ever had. Niwe mu agent urenze nigeze ngira, nari nzi ko ari budufashe perezida agapfa. Turning the president into a martyr. Noneho kugira ngo umuginga apfe ari perezida. Into a hero. Bunagiye kugaruka muri Amerika ari intwari, bazamubeshya ngo nagiye muri White House guhiga perezida, ndamushimuta, ndamuzana. Niko yaje abeshya. Ifoto y'umwana barayimanitse, ndetse uwo mwana ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zamuwe n'umudari w'uko ari intwari. Abandi bamanitse amafoto y'utunyamaswa bishe, abishe imitubu, ibikeri, ni ba mudugudu. Umwana yaragiye atabara perezida wa Amerika, ndetse ifoto ye niyo uyirebye mu zindi uravuga ati uriya mwana afite umwihariko we, ntabwo agereranywa. Nanjye bagitoroka abanzi ntabwo bangereranya, abamenye ntabwo banshidikanyaho. Izi filimu zisanga ku gasobanufilms.com, sibyo? Reka mbahe na nimero n'uwo muzajya muduhamagaraho ukeneye kumenya ukuntu izi filime wajya uzibona mu ba mbere. Ntabwo zisangwa mu ba DJ, ni kuri website, ni 07814379 8. Iyo niyo nimero uhamagara, ariko ukayihamagara ari uko umaze kohereza amafaranga kuri kode nayo ngiye kubabwira. Musubize inyuma muyandike: 046536. Iyo kode yanditseho Kimomo. Ushyiraho ibiceri. Ciao ciao. Ubumwe za Amerika iyo iri kugenda, dore convoy mu kirere biyerekeje z'utundi tudege duto duto twitwa Antonov. Mu isaha imwe turaba tugeze Helsinki. Reba filime, tuve hakurya tugaruke hakurino. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari muri kano gace, ari mu ndege yigira hehe? Ahitwa Helsinki. Katurori. Hey! Dore wa mwana yinjiye mu ishyamba. Uyu mwana wibuke ntabwo azi guhiga, nta nubwo azi kurasa. Gusa mu gace k'iwabo, uyu mwana yuje imyaka 13 bamwohereza mu ishyamba akajya guhiga kugira ngo akure ari umuntu w'umugabo, agabanye ububwa. Hey, natwe ni kuri twohereza abana ngo bajye kwiga, umwana akajya muri internat, akazinduka koga amazi akonje kugira ngo agabanye umuteto nyine. Biriya bintu by'amafiriti n'imireti muba mubatamo mu rugo n'ibijumba, buriya naje gusanga ibijumba ari ibintu bya danger. Umwana ntazi kurasa, ararasa umwambi ukahita umugwa imbere. Bivuze ngo uyu mwana ahuye n'inyamaswa yahita imwica, ntabwo azi kurasa. Gatorore. Hey! Kera baboherezaga guhiga, ubu tubohereza mu mashuri kugira umuteto bashiremo. Umwana kuri uyu mwambaro arashe, birakunda noneho. Hey! Biri kugenda biza, iki cyana gihita kivayo, ndahita nkubita inyamaswa icyuma, ari kujomba igiti, noneho mpite nkaraga gutya. Kiri mu myitozo. Byana bigira imyiyongozo, noneho mpite nkuramo umutima w'inyamaswa. Dore imyiyongozo, inyamaswa nyikanda umutima, noneho mpite nanimanukira mbi cyane. Inyamaswa mpite nyirya umutima, mpite nyirya umutima. Ariko akagabo gahimba kandi kataraza. Ibi ni ibyo ari kwikora mu gihe inyamaswa itaraza. Noneho umutima mpite nkumanika no mu kirere, mpite nanatwika, mpite nanatwika. Iyo ni imyiyongozo.